the contestants. Number 18. Number 18. Kwa reka tukusabe mkoga wambaye nimero gatatu ateli na mbe akadiku mikro atikibuze masina ye na nimero timurani nganje kwirirwa abazina yanjye nitwa mupita Hanifa ambaye nimero gatatu urakoze Hanifa uri buhitemo gusubiza mu ruhe rurimi ndahitamo ikinyarwanda urakoze Hanifa maze kura muri aka gaseke ugire agapapuro ufata tubwire n'abakemura mpaka iyo nimero yanditse nayo nimero gatatu urakoze cyane wiriwe Hanifa wiriwe neza umeze ute meze neza aya nta gihombo ufite oya ntabwo ugomba gusubiza rero kubyumva no kubitekereza kandi n'ubwenge bwawe natyama mubaze cyose gatatu kiravuga ngo ese kuki hariho ubukangurambaga bwo kugira ngo abantu bitabire kwisuzumisha virus itera sida nuko ngo HIV ni ukubera iki hariho iyo kampanye muri iyi minsi murakoze impamvu hariho kampanye yo gushishikariza abantu kwisuzumisha virus itera sida ni ukugira ngo umuntu amenye uko ahagaze dutekereza ko umuntu ajya kwipimisha ari uko wenda ashobora kuba yarahuye n'ubumwe mu buryo umuntu ashobora kwanduramo virusi itera sida ariko ntabwo ariko bikwiriye kumera kuko habayeho ibintu byinshi byashoboraga gutuma wandura utabizi hari igihe umubyeyi ashobora kukubyara akakwanduza ugakura utabizi kubera ko nawe ubwaba afite igikomere ku mutima rero ni ngombwa ko umuntu ajya kwisuzumisha kugira ngo amenye uko ahagaze habayeho jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane washoboraga kwandura wandujwe n'amaraso y'undi muntu ugakura we kuko utekereza ko utigeze ukoresha wenda ikintu kigutema kugira ngo amaraso yivange ugakura wumva ko udakwiriye kwisuzumisha ariko birakwiye kugira ngo umenye uko uhagaze niyo mpamvu iyo kampeyini iri murakoze murakoze cyane wambaye nimero cumi na rimwe atera intambwe agane kuri ndangururamajwi kugira ngo nawe abaze ikibazo
urakoze cyane watwibutsa amazina yawe na nimero wambaye. Murakoze, amazina yanjye ni Sandrine Mungari, nkaba ndi umwe muri gatanu k'abanyamisoro National Rwanda 2019, nambaye nimero 17. Murakoze cyane Sandrine, uri buhitemo uruhe rurimi rwo gusubiza? Ikinyarwanda. Murakoze cyane Sandrine, ukora muri aka gaseke uhitemo agapapuro maze utubwirire abakemurampaka umubare wanditseho. Murakoze, nawe nimero 4. Murakoze cyane. Urumva umeze neza Sandrine? Yego, ndishimye. Ok, reka mubaze ikibazo. Ikibazo bafite kiragira kiti, amarushanwa y'ubwiza ubona ari akahe kamaro afitiye igihugu? Hanyuma ikindi kibazo gikurikiraho, ubona ari akahe kamaro afitiye abaza mu irushanwa rya Nyampinga? Murakoze. Njyewe amarushanwa y'ubwiza mbona afitiye akamaro igihugu binyuze nk'uko n'iterambere ry'igihugu iyo abakobwa biyamamaza baba bateza imbere igihugu. Ikindi cya kabiri, iyo umukobwa yiyamamaza aba hari imigabo n'imigambi afite kuzagera hari iyo project buri mukobwa aba afite. Ni ukuvuga ngo iyo ashyize mu bikorwa iyo migabo n'imigambi yiwe ni mu nyungu z'igihugu aba abikorera, cyane cyane nko ku bana b'abakobwa iyo bari mu irushanwa harimo abo ufite imigabo n'imigambi yo guhindura imibereho y'abaturage nk'uko nanjye mfite iyo mugambi mu irushanwa. Numva ko rero iyo uhinduye ubuzima bw'abaturage uhinduye n'ubuzima bw'igihugu muri rusange. Ikindi icyo mbona afitiye akamaro kuri twebwe tubyitabira, bituma tubasha kumva ko atari ubwiza gusa ahubwo umukobwa ubwiza bagomba no kugira ubwenge, akaba yumva ko ari n'inshingano ze mu kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cye. Watwibutsa amazina yawe niyo nimero wambaye? Murakoze, nitwa Magambo Yvette, mfite nimero 9. Murakoze cyane Yvette, urahitamo uruhe rurimi rwo gusubiza? Ndakoresha Ikinyarwanda. Urakoresha Ikinyarwanda Yvette, tubona muri aka gaseke agapapuro gasigayemo utubwirire abakemurampaka umubare wanditseho. Ntuye nimero 1. Murakoze cyane Yvette. Uriho neza? Amakuru ni meza. Ese umuryango mpuzamahanga bita Rundi cyangwa UN urawuzi? Yego. Ugize amahirwe uzi ko hari inama ijya iba ihuza abakuru b'ibihugu bagahurira muri iyo nama, ukaba nka Yvette wahawe n'ijambo. Ni irihe ijambo wageza kuri abo bakuru b'ibihugu bitabiriye iyo nama? Murakoze. Icya mbere icyo nzi ku muryango wa Runi ni uko ufasha abantu b'impunzi baba bari mu nkambi zitandukanye. Nasaba ko bongera imbaraga mu gufasha abo bantu, bakabahereza ibintu bibafasha mu mibereho. Baba bafite ubukene kuko benshi baba barahunze bavuye mu bihugu bitandukanye, bakabafasha kugira ngo babashe gutera imbere nk'abandi, bakabitaho mu bibazo. Hari abagiye bahura n'ihungabana n'ibindi bibazo bitandukanye, ndetse bafite n'ibibazo by'ubukene, bakabafasha kugira ngo twese nk'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga dutere imbere twese hamwe. Murakoze cyane Yvette, tije tumufashe ku kazi ke kamuherekeza nawe.
second runner-up in Miss Supranational Rwanda 2019. Woninde. Igisonga cya kabiri muri Miss Supranational Rwanda 2019 ni number 11 Umwari Sandrine. Yagerageje kugira ngo irebe mu mpaka ziba zigirwa mu gikorwa nk'iki buryo kiba bazikemura kugira ngo tuhishurirwe uzaduhagararira muri Poland mu kubaza 2019 mu irushanwa rya Miss Supranational International. Umwe muri aba bakobwa ni igisonga cya mbere, undi ni wewe kukanye ikamba. One of them is the first runner-up. The second one is of course Miss Supranational Rwanda 2019. Nabatindiye rero, without further ado, Shanita wegukanye ikamba rya Miss Supranational Rwanda 2019 ni contestants number 18. Ntekereza ko ari avantage warushaga abandi. Oya, ntabwo ntekereza ko ari nabashaga, kubera ko twese twaje dushaka ikamba, kandi na mukobwa utarakoze neza bose bakoze uko bashoboye ngo tugere. Ntekereza ko ari amahirwe ngize kuba nakwegukana rino kamba. Shanita, irushanwa turarishoje, murarishoje, uranaritwaye. Ni ibihe bihe uzakumbura? Nzakumbura ibihe najyanye n'abakobwa muri bootcamp byose. Ibihe twagize byari byiza cyane. Cyane cyane kuba ndatunguwe cyane.
nkuko nabibwiye bagenzi banyu nahaga amahirwe Anastasie ndetse navuga ko ariyo twari duhanganye rero kuba amahirwe nuko nzi ko nawe twahataniye irushanwa rimwe ndetse nawe akagira amahirwe yo kujya muri indi rushanwa navuga ko iri twese ari irya gatatu twari duhuriyemo rero namuhaga amahirwe